Agaciro se simba nakaguhaye wowe. Sava nagaciro buri ko. Mba nakaguhaye ni mpamo y'Imana. Ngaho basi makabizo. Akabizo. Uko nagahagije urange na kandi. Kanawe cyane. Eko ko. Papa sava. Bayikize. Papa sava mfite ikibazo gikomeye. Fofo. Umuntu wanjye suragutoboye. Nese ubaye. Ikimumere kandi niwe ndabyashira. Ikibazo? Yego baba. Ikibazo cyawe se? Nange ibintu byoroshye. Papa sava. Nese ni iki? Ni ikibazo ubwo ko. Umuntu urwaye muri na buri kwa muganga. Hehe. Umuntu uruka mu gaza bivise kamwe n'umuntu kwimana ngo nazaza kwibanye. Aka service? Yego baba sava. Amerewe nabi. Eh koko. Aka service bwoko kise. Papa sava, n'ukuri babantu rwanda mfite umuntu mere nabe kwa muganga. Papa sava, amerewe nabi. Eh? Narwaye kandi papa sava ndakwinginze barabaso mfashe sibyo mbabaye. Nese uragira ngo ngufashe iki na? Papa sava. Eh? Ararwarwa ikibyimba ku ngoto. Kandi bakeneye kumva ntabasha kurya, nta nubwo abasha no kumira, nta nubwo abasha no kuvuga pe. Ndakwinginze n'ukuri kw'Imana basi ndwaye. Ni mwene wanyu? Ni mwene wanyu? Iyi ni mwene wacu. Kandi urumva nta muntu utarya ntabwo yarinze icyumweru akiriho papa sava. Ni ukuri nkeneye amafaranga. Amafaranga? Amafaranga ni 70,000. Ni ukuri pe. Amerewe nabi papa sava kandi nta wundi muntu. Ikiriho Maria w'i Nairobi 70,000. Papa sava. Ubwo se urumva yavaye koko. Ni ko fofo. Ndakwinginze basi gerageza ko rwushoboye kose ariko mbona gikemuka pe. Sava ntabwo byoroshye. 70,000. None se? Ndako. Amafaranga ni menshi ntago yapfa kuboneka pe. Basi Papa gerageje. Oya, nyine ndabyumva ikibazo kirahari pe. Kandi ni ikibazo gikomeye. Ariko urumva 70,000 nawe rwose ntago byavamo. Papa niwe nizeye pe. Basi gerageje ndakwinginze Papa niwe muntu nizeye. 70,000. Usaba wagerageje basi. Ngwirindwe soromba. Ayo mfite ntaho yagera ariko nayo mfite urumva mama Sava. Ubuse mama Sava yisazana. Pasava nukuri byengagize umfashe mwisi nange mu jonde ifasha. Basi papa Sava reka ngumbwire sibyo wenda n'ubu nabishaka ngenda nakuraza. Nicheke nakuraza ngenda nakazi. Papa Sava. Ndayanje kurara subwo ngubwo. Bose ni ngombwa. 70,000 ngaho mpa nimero ze ndebe ko akora mama Sava yazaza ntunguye aja ntunguye ko yanyica iyo ntabwo akutunga ku Sava dore nimero ngizi iherwa na 04 iyo ngiyo leba neza amazina ni bariyo noherereza eh nayo ngapfisa vanir rwose nago mbese
ndabona bikemutse. Papa Sava, urakoze. Merci nabona ko ngushira Papa Sava. Urakoze. Ya nange reganyine. Urumva nange no kumukiza nikiza nyine. Erega buriya biba biri mu byo dusabwa na nyagasani. Nara twigendere mu nzu. Munzu se? Munzu se buriya ni ngombwa. Ko nyagasani. None sanga ko ari nko kugufasha nanjye nifasha. Wese subigira nk'ikiguzi. Pasava ntabwo ari ikiguzi kandi nge kintu mfa nawe ni iki ngiki. My service ndabishimye ngomba kurinda ijambo ryanjye. Tandi gusezeranyije. Ni ukuri. Tugende munzu. Munzu. Munzu se. Ariko suri gato. Ushaka kubanza kujya ubwiherero ni umuryango uragana hepfo ako hepfo nyine mu gikari ndagukunda kuza va uri umuntu mwiza cyane. Bebe gira vuba vuba ujye kubikuza uri kumva. Niba udafite amafaranga moto ugire vuba uyafate uri kunyumva. Gira vuba vuba uratinda gato usange amazi no kunywa ku ibere turaserera. Ntabwo umva mbabarira gira vuba sibyo? Mbabarira uzi wihuta. Umeze nyine nk'uruza kwa kundi twavuganye neza. Yego. Uzamanya ko Papa Sava nta ujya apfa kundusha ubwenge none. Nabagumye mo hari. Iki? Yose nabyo byari birimo. Niko ye? Akuzukura afite umugabo Papa Sava, buse wowe urumva? Afite umugabo. Uriya nyine afite umugabo. Byaba ari byo byiza nyine akahaguma. Niko. Uburega mwandebye mubona Papa Sava ndi ikintu cy'igicucu kidashungura. Hanyuma uriya yabwiwe n'iki kuri hano? Reka mbikwereke none aho ko nkurusha ubwenge. Mbikwereke ko nkurusha ubwenge. Papa Sava mwanyinguriye ariko. Bagukingurira. Nese ngiye hundi ibintu byanyu ni ibiki mwa? Iyo nimero ntabwo ariyo noherejeho amafaranga. Ntabwo ari telefone noherejeho y'umurwayi urwaye babazi ngo turwaye ikibyimba, utabasha kuvuga, udahindukira, utabasha kurya, uzapfa icyumweru gitaha. Ntabwo ari iyi. Harewe. Niko, ndashaka nkubaze. Wabonaga Papa Sava ndi ikigoryi? Ntiwamubwiye ngo nayabikuze? Papa Sava. Nyine. Popo, ese ubwo mwanyinguriye? Umva ni wayabikuje. Nubundiraga Papa Sava nta mwanya nari mfite wo kujya ku muhanda wo kujya kuzana ariya amafaranga kazi bamuyanzaniye. Ariko buriya n'inyungu njye ndimo ndazibarada nicyo cyiza cyacu. Umva de. Shyira aha ngaha amafaranga yanjye 70,000 ni wayabikuje se? Ngo iki? Ariko uyu murwayi urwaye ingoto utabasha kuvuga ko mbona wavugaga nk'ikurusha isandi sera nako isandi yitonda nk'ifoto. Shyira amafaranga yanjye cyangwa mbare n'inyungu. Amafaranga
Zana amafaranga abandigira vuba vuba. Papa sava. Zana hano gira vuba vuba. Ako ariko. Ariko sari kimanze umbasobanurire fufu. Usonde usonde bise. Nakuyemo 5 arakantu nashakaga naguze. 5 se yarayawe ko akusina nzanye amafaranga yarayawe. Wakuyeho 5. Yarayawe 5 yonyi. Eh. Wayakuragaho si yajyana he? Ubwo 5 nyine urayararira mwahonga. Ngiki? Papa va byo rwose nta biri. Bakore ko umugore w'umugabo n'abana. Ari umugore w'umugabo se harabiyobewe. Ngiki? Waruyo yakuri umugore w'umugabo. Papa rwose ntago ngiye ntago reka reka. Ugose uri kuravugira he? Ngiki? Uyu uri guta witotomba gutyo kandi uri muri gereza. Shake. Ngiye bigeza ngo kubera iki nkawe. Akose fufu uranyihinduka ntago byose twavuganye. Cyo abantu mu guhinduka. Ndagushuka ngo uze no munzu. Araguhinduka te. Mupanga na muraho ngo naguhinduka. Noneho 5 byanjye urumva fufu. Rekana nabirangize nta no kurarana namwe nta nibyo nkeneye mushake 5 byanjye cyangwa muzayampe renyo erega ubu mwari muncuritse mungize igicucu muravuga muti turamucuza pe turi abantu beza bazi ubwenge umwe ati mfite urwaye barimo kubaga ingoto papa savana nakuraza ndende jambo ryawe ngirante nawe ugiye kuza uti umuntu arapfuye ati mugeze mwisi ndakubwiye ngo mume 5 cyanjye niba mutabimpaye gwa televiziyo smartphone ni mwari telefone kuza kwari no njije yabuze ubwenge kuva kizane telefone yawe gwatira telefone yange subwo umugabo wangira amubwira ngo okay noneho ni ubyanga gume mawo ni nge singe bafunjanye ni wowe ariko ndangira ngo nuko mwaketse mukabana ndimo kuvuga wenda nkuko nsanzwe nta mujinya mfite uratari nduru rurimo urigereza wowe ugereza Bafite telefone nimba bitabaye byo. Ndavuze ngo zana telefone yawe cyangwa telefone. Wese ngase ngo bitanje pasava. Zana telefone. Telefone ni yawe usigaye. Pasava. Zana telefone hano. Umugabanye namubwira ngo iki uko. Zana hano. Ndebe mbabariye ni wahe guhereka. Uyu nyina niwe bita rubanda zana telefone. Pasava ngo nase mukadi se. Kamuremo se mukadi. Zana. Fata telefone ugwaseze sibitano byawe. Niba utazi cyo bita rubanda no yurubanda. Nibyamwe kuri. Ako fofo nibyo byawe. Ndakwiyamye. Pasava.